kugira ngo rero bakunzi b'ubukungu mukurikiye video muri uyu mwanya kuri uyu munsi twasuye Professor Dr. Rwigamba Barinda araza kuza kubaganira byinshi araganira ku rubyiruko ari buze kuza kubagira inama mwumve mu byukuri urubyiruko inzira we yaciyemo inama bagira ibintu mukwiriye kuba mwakwitondera impanuro nyinshi cyane ku buryo bishobora kuba byagira ahantu bibageza mu buzima ni mu kiganiro tugiye kuza kugirana nawe muri uyu mwanya turi kumwe Professor mwiriwe yego amakuru yanyu amakuru ni meza namwe murakomeye yego imana iguhe imigisha genda muso yanjye no kwifuriza abantu imigisha y'Imana yes imigisha y'Imana Dr. Professor Rwigamba Barinda urumwe mu bantu bakiye muri iki gihugu bigijeje ku bintu bikomeye kandi binashimishije inzira yanyu yabayihe kugira ngo mugere kuri ibi bikorwa ganiriza abanyarwanda mwatangiye gute urugendo rwanyu rwabaye ruhe kugeza kuri uyu munsi icyo navuga ahubwo rwose naje mu mateka yanjye ahubwo ikingenzi kugira ngo abantu bamenye ibitekerezo byanjye tekezo byanjye birangwa amahame ane ntabwo ari ibanga ya mbere ni icyizere icyizere mu mana icyizere rwose mu gihugu cyanjye icyizere mu byo nkora icyizere muri njye ibyo bintu imbaraga nyinshi cyane z'imbere n'iz'inyuma ntabwo nacika intege yuko mbaze ko mfite icyizere kandi icyo icyizere kiba gishingiye ku mana ihame rindi rya kabiri ni ukumenya inshingano yanjye hanga kuri iyi si kuba umukozi w'Imana. Yewe meko umukozi w'Imana Imana ikakuyobora umukozi mwiza w'abantu. Ugira ubwitange bwo hejuru cyane. Ugira ibintu by'ingenzi bigufata mu buzima bwawe. Ibindi bintu ukabyihorera. Ugira ibintu bike by'ingenzi. Nanjye mu gusenga n'amashuri nta kindi kindi. Nta kindi kindi nkora nta kindi. Ugira kino cyo kugira ubuzima bushingiye ku ndangagaciro ngo abantu bakwizere abantu bakugane ube umuntu abantu bavuga bati uya muntu koko yagira ikintu yatumarira ubuzima bushingiye ku ndangagaciro z'ubunyangamugayo zo kwicisha bugufi izo bwitangi izo koroherana izo kwihangana iyi si bifite ibibazo ugomba kwihangana umushingo wari wose usaba kwihangana yamirindi rya kane kugira ibitekerezo byiza ibitekerezo byiza bishingiye ku ihame rya mbere kugira icyizere mu mana icyizere muri wowe icyizere mu mishinga yawe yose icyizere mu gihugu icyizere mu buyobozi bw'igihugu iyo udafite icyizere rwose bisaba gute ntakunda gukora ishoramari investissement iyo hame rero kwagira ibitekerezo byiza bitsinda ibitekerezo bibi byo gucika intege ibyo kwiheba iby'ibibazo byose byose umuntu akabigendera hejuru kandi kwagira icyerekezo cyiza icy'ubuzima kwagira icyerekezo cyiza cy'imishinga yawe abagusanga bose bakumva yuko hari ikintu wabamarira cyiza nayo ngandiyo mahame rero angenga ndetse nigisha no kwigisha abanyeshuri amahame y'ubuzima bwiza kandi bw'insinzi muri iki gihe kaminuza ni kimwe mu bintu rubyiruko batangiye kugenda bafungurirwa bakajyamo ariko nanone hari abandi baba bagifite imyumvire yuko wenda bitewe nuko muri Afrika wenda niho usanga biga kaminuza cyane wenda kurusha hanze wowe usibye wenda kuba uri n'umwarimu kandi uri n'umwe mu bantu bafite amakaminuza ubundi wowe ubona akamaro ko kwiga kaminuza muri iki gihe arakahe ni ikibazo cyiza cyane kwiga kaminuza ngo twigisha abantu ngo bahange imirimo yabo entrepreneurship urareba hanze kubona imirimo ntabwo byoroshye bitwigisha rero abantu kugira ngo batinyuke bagire icyizere muri bo bagire icyizere mu gihugu cyabo bishyire hamwe muri za cooperative cyangwa umuntu afite mbese imbaraga
se bahangiye rwose imirimo kandi batangiye imirimo cyo kintu rero ni ikintu kangurira abanyeshuri bacu ndetse bamwe batari baki barenze nka 300 bamaze guhangira imirimo yabo bamaze guhangira imirimo ikintu tubigisha rero iyo umuntu yize arajijuka akora ubushakashatsi kuri internet arajijuka mu bintu byinshi cyane ibyo rero rwose bikamufasha kugira ngo agire ubuzima bwiza nta wamushuka nyirindi bitwaciyemo by'amateka mabi cyane buriye nuko abantu barinjije cyane akumva yuko agaciro k'umuntu naho mbese avuye agaciro k'umuntu umuntu ukiha umwanya ufite muri sosiyete umuntu ukiha umwanya ufite muri sosiyete umwanya uva hehe uva ku amahame n'indangagaciro zawe ukongeraho ubumenyi ukongeraho ubumenyi ngiro ibyo bintu ukora bitatu ibihuje rero bigira agaciro muri sosiyete kaminuza nyinshi mu Rwanda usanga kugeza kuri ubu ngubu nta bitabo byinshi ziba zifite ese nizihe ngamba nk'umwe mu bantu bafite kaminuza ndetse muri iki gihugu ubona zagakwiriye gufatwa kugira ngo umuco wo gusoma no mu makaminuza wiyongere ubu ngubu koko ibitabo ni ikintu gihenda cyane iyi kaminuza yacu ifite bije buri mwaka tugura ibitabo byinshi ngo tugezwe naho ku bitabo hafi 100,000 ariko hariho ikintu cyaje noneho rero icyo bita mu cyongereza digital library cyangwa mu gifaransa la bibliothèque donc électronique iyo bibliothèque rero ngo uze kuyisura ifata n'amafoto harimo za ordinateur za computer 500 abantu bajyemo bagasoma ibitabo byo hanze ibitabo biri kuri iyo system ubu system electronique donc ariho abakozi babyerekana n'ukinjiramo ugasoma amajournal yo hanze ugasoma ibitabo byo hanze ubu rero icyo kigezweho cyane mu bushakashatsi usanga abanyeshuri babikunda cyane babijyaho kwinjira donc n'ubuntu accès libre ugasanga iyo bibliothèque digitale elektronike ifasha abanyeshuri cyane ngo babone za revue scientifique zisohotse hirya no hino ku isi kandi batavuye ahangaha bakazisomera ahangaha ngira ngo uri umuntu umaze kugera ku bintu byinshi kaminuza yawe ni imwe mu makaminuza meza kandi anakomeye mu gihugu nubwo yo yigenga ariko se mu by'ukuri ni hehe wifuza kuba wageze ibikorwa byawe mu myaka 5 iri imbere ibyo twakoze nibyo bike kuri gahunda yacu bandi bazo kureba hariya kuri kiriya gishushanyo mbonera turacyafite ibintu byinshi cyane turacyafite amafakirite twafungura turacyafite n'ibindi bintu byinshi biri imbere nagira ngo ugarutse nk'uma gutaha nimwe ndetse wabibona byatangiye ugarutse nk'uma gutaha wabibona bimwe byatangiye imishinga ikomeye cyane ariko ni ukuvuga ngo kimwe mu bintu wifuza kuba wagezeho mu myaka iri imbere ni ukongera amafakirite muri kaminuza yawe ni ukongera amafakirite hari nka fakirite y'ubuganga hari nka fakirite ya agronomi ubu ngubu twatangiye polytechnique fakirite ya polytechnique ndetse urabona ko wowe n'umwanya wawe waba ari mutoya wisure urebe za kipima zayo hari ibitaro bya kaminuza tuvuze fakirite nani y'ubuganga ishuri ry'ubuganga ni ngombwa ko bijyana n'ibitaro bya kaminuza urebe ko dufite imishinga myinshi fakirite y'ubuganga nayo izaza gukorera muri iyo rika y'i Kigali cyangwa izajya muri ziriya ziri mu ntara nanga muri iyo rika y'i Kigali niba atari ibanga si ubwo ni muri uwo mwaka umwe tubwiye cyangwa wenda ni nyuma y'uwo mwaka umwe nimugaruka mu mwaka umwe muzasanga nibura ibikorwa bifatika by'amazu amazu meza cyane amazu agezweho ariko ntabwo uzi kubaka nk'ibintu by'ubuganga cyangwa se n'iby'ibitaro ari ukubaka amazu ari kuyarangiza neza hari n'ibikoresho ubwo rero byose byafata nk'imyaka itatu ariko ugarutse mu mwaka umwe wasanga amazu
amazi kugera ku ntambwe ishimishije ugarutse nkita ishimwa kutaka ngira ngo ntago nakongeraho byinshi ibyinshi mwabyiyumviye mwanabyirebeye amahitamo nayanyu yo kuba mwakurikiza impanuro yagiye abaha urubyiruko ngira ngo mwumvishe ni byinshi yababwiye ntago nabisubiramo ngo mbirangize gusa reka tugushimire cyane professor murakoze cyane imana rwose bahimikisha myinshi musigare amahoro rero